Ukandagira abantu wiruka. Ibiki se? Bimeze bite? Nakubonye. Urambonye? Ndakubonye. Uretse. Ako se man, Uranze. undi wanditse nk'igendera icyo. Uranze, uranze. Njyewe se, njyewe nawe tuziranye ku buryo umbwira ngo uranze? Ubundi uzi icyo ndi cyo? Waretse nkigendera, man. Njyewe nshinzwe umutekano inaha. Uvuze ngo iki? Ibyo birakureba sha, ubwo uva mu nzira nigende. Ntabwo unyibuka? Ako se man, wampaye inzira nkigendera Ntabwo kweli? unyibuka cya gihe unyuraho, nkunyuraho uri kwihagarika ahantu wangiza Waretse nkigendera, waretse wowe nkigendera. Wihagarika ahahinzwe. None se uri Aho kumbaza? bahinze. Uramfashe se? Ubu ubonye ndi kunyera ku buryo umfatira mu nzira? Urimo wirukanka gute? Ese ibyo Ntiwaba uri n'igisambo. Ese ibyo birakureba? Ubundi uri Ntiwaba kumbaza uri n'igisambo. Ubundi uri kumbaza icyo wanditse Ariko nkigendera. urabona ndi Ako gukina. ubundi Njye ntabwo wari Ubwo gukina, banza ako umbwire. Man, waretse Ushobora kuba nkigendera. uri igisambo, wambura, ukaba wirukanka ari byo uhunze. Nambuye so se? Nambuye Niba nyoko? utazi, Nambuye. niba utazi icyo nshinzwe, Icyo naguhamagariza bakakujyana. Wasanga ushinzwe kwikorera ibishingwe, ntabwo ndekwa nyine. Oya, ndaguhamagariza bakujyane, twumvikane. Ndaguhamagariza bakujyane. Wandetse nkigendera ariko, man. Ndaguhamagariza bakujyane Ariko nudatuza. urahamagaza agiye deni nkurimo. Urimo wirukanka gutya, ubushize warancitse, ubushize Abantu warancitse. mwiyenza, wandetse nkigendera. Ibintu bigire sérieux, uce bugufi. Ako si ibintu biki? Njyewe hari deni. Kuko wabona rimwe bwe mwamburira hariya. N'ubu bwawe bwa kabiri ushatse kubushima. Urangambaniye se basi? Ndagushyikiriza urwego rubishinzwe gukurikirana abajura nkamwe. Sundebera, mwese mungambaniye. Birahari. Si ibintu biki none? Ari birahari, mufate nabi. Ese njye ubundi uri kumwe ngo bamfate, ubundi nagize? Ndagushyikiriza. Njye nakwibye? Njye nigeze nkwiba? Unyirukanse ndimo nkubaza uti ahiga niba hamburira, nabona hari umuntu umaze kuhamburira. Njyewe Hano nambura hirya, njyewe nambura ubunyari umuntu nambaye? Nta Njyewe muntu uhamburiye hano imbere gato. Twabyemezwa n'iki ko Ko wirukanka gukebaguza? Mwandetse nkigendera kwe. Ahubwo tugiye kukujyana kuri polisi. Biki? Ubushize ntiwancitse uri kwangiza ibidukikije. Reka nkubwire rero, ntabwo ari njyewe, ntabwo ari njyewe wanyibeshyeho rwose, ntabwo ari njyewe. Ndakwibuka. Mu rwego rw'Imana, ntabwo ari njyewe. Ibyo ubivugire kuri polisi. Biki? Mushyikirize ibindi. Ese ibyo bintu ni ibya nyabyo ko Mu mutangiye? kanya sinakubwiraga ngo uce bugufi ukanga? si Mu kanya ibintu sinakubwiraga ngo uce bugufi ukanga? Ese nyuze ngenda njyemo? Mujyane, ndaza kubasanga ari kuri sitasiyo ya RIB. Mbese man, urangambana, ese Kuko urangambana? cyane ushinzwe umutekano bakujyanye, byari ibyo nari ngiyemo, ndagaruka ngusange. Ese ko man wanditse ko ubu ngubu? Ndekura basi, ndekura bambwa, ndekura, ndekura. Ahubwo twicara aha ngaha, ndekura se, icara aha ngaha. Amashenzi urabona ntabwo kiragurumana. Erega kizi ngo buriya banza urebe neza, ariko ko nta, banza urebe ko nta muri kutire. Buriya kizi ngo kimpaye ushinzwe umutekano, ryambirwa we. Kandi ntabwo azi ko dukorana tu, turamwemeje. Bamubwire rero. Noneho nari nzi kuri Babiloni itarya akantu, nari nzi ko ntacyo ushoboye, ariko kubera ibintu ukoze mwemereye akantu ka senyisa. Oya. Senyisa. Oya man, senyisa ni make rero. Akazi kose nakoze buriya se ntiyaratuwe, ntibyari byarangiye none. Senyisa byakoze, reka nkubwire. Mushyira andi senyisa y'ubuginga, ariko kubera ko ntabwo urabimenya neza, senyisa ntabwo icyo imenya imenya. Okay, ntari. Aha ngaha mfitemo ibingibi bibiri, garura 1000, kigarura. Oya, nako ndaza kaguramo agacupa, nta mpamvu yo guha amafaranga. Nta kibazo, mu kanya turaza kubipanga tukaba. Ariko mvabwira, urabona ko iyi myenda ariko izakora akazi. Cyane, imyenda iri mu kazi, byo ntawashoye. Umuhambirwa abakikora baratangiye kwisetwaza tuti mbonye ushinzwe umutekano ugiye kumukubita ingumi, ariko biravuga ati nshobora kumukubita ingumi bakamfunga. Ku bw'amahirwe ngiye kubona mbona urahagobotse. Ariko uri ikigoryi man, kuki wahagobotse ubundi utinze? Bayinshura bananyishe man. Ariko nyine nagira ngo nsigemo umwanya kugira ngo noneho naze kwirukankanye mpite ngufata, abone ko tutari kumwe nyine. Ariko ntacyo. Udashona intero. Ariko byari ntacyo. bimeze. Mbara nkubwire, gahunda warayibonye, umushinga twarawupanze, urabona ko iyi myenda yakora akazi. Cyane, mucitse gute se ahubwo? Buriya reka nkubwire, nari maze guhura n'umugore, uri kumva, mucapura igishakoshi ndirukanka, uri kumva, ngera ahantu ndaje ndapangurura mu isakoshi, nsangamo ibisutiya, nsangamo ibikariso, nsangamo ibipapegisi. Ewa, ntangira kugira agahinda, avuga ati ibintu binteye umwaku. Noneho kubw'amahirwe ndebyemo munsi mbatsanze Cyadaye. Ipinda rya danger bandikuruyemo. Uri kumva? Eh. Nkimara kurikuramo, ubwo nje nirukanka, uri kumva? Eh. Ndangije mba nkubitanye nawe gutya, aba aranshwetse. Akimara kuwucweka, nibwo nyine nawe nirukasa, agahita nkahita nkubitana nawe, agahita agira ngo Yahise agira ngo nyine ndi mu kazi, we yaratabaje, nagomba gukora akazi kugira tubone uko tumucika nyine. Ahubwo rero kamubwire hakucunga neza. Ndimo ndacunga kugira ngo taba ari hafi Kamubwire. katugwaho. Sasa rero nakwemereye akantu, tugiye Niko bimeze. Tugende, sinakwemera akantu ka 500, nahubwo ni 1000 kuko nakongera n'andi sengisa y'ubuginga. Twagiye ducangaho, twagiye aho kari ubu niwe ugomba kujya undinda mu karita kanjye, ngomba kugenda gutya.